kwera kwawe kugiye kweyura umwijima umucurasi noneho umenya aho ushugurikira umenya aho depose utagendeye mu kigali haleluya haleluya kandi kugendana n'Imana ya winejeje kuba kwizera Imana ya winayikorera bigiye kuguhesha favor nabatakwakiraga bagiye kukwakira nabakwibagiwe bagiye kuguhamagara tangazo marumu yewe haguruka haguruka mbikubwira uhagaze haguruka satani ntabikunyanganye Yesu nashimwe cyane vuga uti ndabihagurukiye kuko biraremereye mumbwire ku ruhande haguruka yewe biraremereye gakira haguruka waci hari ibintu yewe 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 kwizera kwamaza kwinjira we kandi ntago ushaka kugira cyangwa ubyiyumvemo ahubwo ibitendo bigiye kubaho nyuma y'iki gihe nicyo bigiye kukwereka yuko burya rya jambo ryarakoze sinabimenya ukaza ruko gutaragara cyo kubita umunigo ukajya yaje kandi nudasenga avuga Yesu nge nyoberwa niyaturuka yaje wajya kumukuma ngo wuce kuvuyaho utakwiye mu izina rya Yesu we nindo tarazi rote zoza haleluya iki ni kikwereka ko niyo usinziriye Yesu uri muri wowe aba ari maso niwe ugukiza n'ibigutera haleluya umuntu wizera niyo asinziriye kwizera kwe kurakora ayiwe komera Imana amashyi mubyumvise neza nibigutera nijoro ntacyo bizagutwara nibashaka baze babyina inyuma y'inzu bagapupera bapupera ntago bizagufata kuko ari hehe we harimo umutima haguruka utere hariya uvuga uti ndamufite naramubonye nanjye yarantwaye mani ishimwe kababwira kandi dukomeze ko tugiye guhagarara ku musozi mwiza vugaga mina cyane kandi uko ni kubivuga uko niko muri kubyambara niko byinjira mu magufa n'ibisoko nuwaje uyu munsi arataha yahindutse ikindi cyari mu gishya icyakana umuntu ufite kwizera ubuzima bwe ntateka azacirwaho yaratsindishirijwe burundu revera tubisome bataza kugira ngo wenda hari mu ndabyipapuro aba ari mu 8 umurongo wa mbere Nuko rero abari muri Kristo Yesu abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho ntateka bazacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo yego bwo muri Kristo Yesu yego ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu ayi baba data we amen mbega inganzo y'ijambo revera aho kantu ka be kasubiramo cyane ngo kuko kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu. Ndivura vuga igende buhoro. Hano harimo abantu rega batumva n'ikinyarwanda vuga icyongereza gusa. Bora vuga tese gari. Ku mwuka w'ubugingo bw'iteka by'ibiki bya mucanze. Yego. Abantu bavuga icyongereza cyinshi bigatuma ikinyarwanda kiba gikeye. Kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Mu bugingo w'ubugingo. W'ubugingo. Ntabwo ari umwuka kurimbuka. Sino umwuka w'ubwoba. Sino umwuka wo kubabara avamedi ngapuremidi ukomeza imibabaro. Umwuka w'ubugingo w'amahoro w'ubuzima. Amen. Bwo muri Kristo Yesu. Bwo muri Kristo bituruka muri Kristo Yesu. Ryambatuye ububata. Yatubatuye ububata. Bw'itegeko ry'ibyaha. Itegeko ry'ibyaha ngo abanyabyaha bose nibapfe. Ahantu hageze umwuka, ahantu hageze Kristo, ikintu cyitwa gupfa kiba kivuyeho, turiho kandi tuzabaho, turiho iteka ryose. Haleluya, haleluya, haleluya. Twarangije? Twarangije. Haleluya. Haleluya. Abari muri Kristo Yesu rero nta rubanza ruzabarya. Bwira mugenzi ngo kubwo kwizera Yesu ufite, nta rubanza ruzarangize ruzagutwara mu izina rya Yesu. Uri ubugingo ujye ugenda widunda uri umwana w'ubugingo kandi wabiheshejwe na Kristo wizeye naho kubera byose yatanze rero asiransi ntacyo tuzaba kandi kuko dumukorera akadukunda tukaba inshuti ze haleluya akatwima ibya bitwanduza n'ibitu akatwima n'abantu batuzomera batuzuminga
turi mu bugingo buhoraho iteka ryose. Cya gatanu, kwizera kuri mu muntu kumuhesha kumenya ibyo abandi batazi. Kwizera guhesha nyirako kwizera ibyo abandi batabona. Yajya kuvuga akavuga ibinyuranye n'ibyo abari gusangira agafanta bicaye barimo bavuga, cyangwa se hasohoka itangazo runaka ukaza uri kontrodiza uvuga ngo ya nubwo ari kuvuga gutya Imana yanjye irambwiye ngo aleluya. Ntaho bisomye, nta na message urisivinze, ari message from mbinguni ikaza umutima wawe, kwizera kwawe nawe ukadefiza ugatanga ihumure, vuga ngo amina cyane. Gatandatu, uturiho kugirango shunguzo ry'umwete. Umuntu ufite kwizera gutuma ashobora gutanga amatura anejeje Imana, agakora imirimo inejeje Imana, agakora igikorwa cyose gituma akora mu ndiba y'umutima w'Imana, Imana igahora imuvugaho ibintu aho ugenda hose. Wabona agenda, wabona asenganya n'abantu, uziko ushaka gusengana n'abantu bitewe n'ukuntu unezeza Imana, ukagira ngo niwe baje gusengera, ukajya gusenga muri umunani Imana yajya kuvuga ikavuga wowe gusa n'umuhanuzi nawe yajya kukubwira inyugufura bikagaruka. Ariko ndumva ukomeje kunkurura, komeze reka tujye tubakurura. Haleluya, kuko umwuka uri uturimo nuvuga n'umwe abakubwira ati ga mwana wanjye nubwo uri hano ndakuze, reka ndacyavugana nawe, vuga ngo amina cyane. Sezerano sha bari ikintu kiriho ubu ngubu kiriho, kandi Satani yafashe nawe yakomeje, yaravuze ngo mubareke bagende bahimbaze babwirize barokoke babatizwe. Ikintu kinezeza Imana yabo cyatuma ibakorera mu kibake, nta kindi ni ukuyinezeza mu mirimo tuyikorera. Wajya kuyiturira nk'uko kampera kubifatika ukayivunjira, sinayiha bitanu n'ukuri kw'Imana. Niko agashahara kanjye n'ubukene aho bwari bungeze icyacumi wabari tugasanga n'ibihumbi nka 200 tuye babawe, harimo imifuka itanu y'umuceri akira cyabamura cyari warazamutse kubera ikirene. Kumva sinayatanga, ibibazo mfite ni byinshi, cyakora natanga ituro ry'ishimwe ukayikubita bitanu, kandi wajya kuyitanga ukayijyana cyabayireba ati ngiye agiye gutura bitaro naho kumbe ugiye gutura injonjori ayijyana cyangwa bayireba. Nshuti yanjye reka nkubwire, urakina n'ibyo utazi, urakina n'umugabo uguhatse ufite umwuka wawe yawuhamagara vuba ukicara mu ntebe ntuhaguruke. Aho ugasanga ibiryo yabiguhaye ikavuga ati sawa urambabaje nari nzakubabaza, ugahaha akarya abagaragu amata ashyushye nakonje nibo bayanywa, ntegeza ya mata harimo amavuta. Urumva harimo amavuta bumi ibintu by'ibitungurusumu. Baba abantu batarya ibiryo biryoshye we muzayabaza Imana impamvu zabyo, asanga hari kibagaye. Niyo mpamvu ngiye uko ngerageje ndabikubita mu izina rya Yesu Kristo muzira. Komera. Fate ku gituza gutya. Fate ku mutwe. Fate mayunguyungu. Fata ku maguru. Fata ku mugongo. Aho hose Imana irahagukijije. Ikimenyetso cy'uko igukijije n'uko igukijije
kandi uyu musaza azaza gushima Imana. Uburibwe, imisonga, ibintu n'ibindi bidasobanuka birarangiye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Haguruka umwami araguhagurukije kandi uzashima Imana. Imana iguhaye kuzayiha inka kubera ko yihaye ubuzima kera yamaze buze. Uyanywe mbega ubu ugiye kuba nk'umusore mushya. Imana ishimwe. Igendere. Tompe za Andre Geneva. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Erega dusenge Imana ivuga. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndabashuje umugoroba nanone muhabwa umugisha n'Imana. Wo kwiza kw'Imana komeze kubashyigikira. Amen. Yesu nashimwe cyane. Umugoroba ushidikanya kwakuweho ahubwo icyahawe intebe n'ukwakira igitangaza cy'Imana. Gira mugenzi ngo gushidikanya kwarangiye igitangaza cy'Imana cyabaye. Sinzi niba wenda turi bongere kubwira abaje uyu munsi ibyo tumazemo iminsi, ariko twari ku ijambo ryitwa kwizera. Kwizera kubasha kudusingiriza igitangaza cyacu, kubasha tuma dukora imirimo y'Imana kandi neza. Kwizera kuduhesha kuba inshuti y'Imana. Yesu nashimwe cyane. Bareza mugeze ubundi urizera, mu mbarazo ku bundi urizera. Umva wizera uri umwizera. Acho nababwiye ngo icyo dutandukaneho n'andi mahanga nuko turabizera. Kandi abizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Tugahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Amen. Ariko mbe nkubacira ku mayange. Ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana nk'umutwe twahereyeho kugira ngo tuwinjiremo neza, maze dusingire ikimbaraga kibasha kuduhesha gutuma duhabwa ibyasezeranijwe cyangwa se tugahagarara mu buzima bwiza Imana yishimira kandi natwe butunejeje. Nasabe Revera n'ubundi badufatikanya uyu mugisha ijambo ry'Imana. Usome ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ni ibice 11 murongo wa 40. Haranditswe ngo Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana? Amen. Amen. Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera urabona ubwiza bw'Imana? Hano hari umuntu hari udashaka kubona ubwiza bw'Imana? Washaka kubona ubwiza bw'Imana nimugire gutya rero. Mukimanitse ayo maboko nimwizera murahabwa ubwiza bw'Imana. Komera Imana amashyi rwose. Muyakomera Imana yacu. Iri jambo ryo musingi w'inyigisho zacu. Iri jambo ni Yesu yarabwiye Marita mushiki wa Lazaro wari umaze kanapfuye. Marita musanga yamusanze amubwira yuko bitagikunda yaza kuza mbere, ariko amubwira ashingiye ku bukererwe bwe. Ariko reka mbabwire, ongorera muntu mwicaye uvuga ngo ntago Imana ikererwa, ntugire ngo yarakererewe. Ubwiye ngo iriyo irimo iraza, ahubwo yitegure. Ntago Imana yacu ikererwa. Yiza kare igire icya mbere. Oya, ntago Imana icyaha cy'ubukererwa gishobora kuyifata. Kandi ari umwami nyir'ibihe, vuga ngo amina cyane. Umwami nyir'ibihe aracyererwa, abifite mu kiganza byamucika se. Uvuge ngo abifite ibihe byose, afite ibihe by'umubabaro, ndafite n'ibihe by'umunezero ku buzima bwawe.
byose biva mu kiganza cy'Uwiteka nta kintu kiba Imana itakemeye kandi byose biyibyarira inyungu muvuga ngo Imana yacizunguka Imana igutezeho urugunguko ruteye ubwo nuhagarara uvuga Imana yawe bazava ngo nokuri ku Imana ni wowe ukwiye gusenga koko yarabikoze pe niyo kwizerwa Imana ishimwe hanyuma ngo aramwegera amubwira ati mwigisha rwose kirya gihe twagutumagaho iyo uzi icyo gihe ariko uburaje usanze amaze kane kandi twaranamuhambye kandi umuntu uri ahantu hatwikiriye hatagera oxygen hatagera izuba aho hano umubiri wamaze kwangirika ubarananuka ubwibye rero rwose ndumva nta kindi nakongera ko niyo nkuru nari ngufitiye Yesu navuga ati ubwo rero inkuru wari umfitiye yari iyo nange ngufitiye iyindi amen nange inkuru ngufitiye nugira kwizera urabona ubwiza bw'Imana iramugenzo ngo hari amakuru wari ufite wari wibitseho kandi wari wibitse amakuru ya ntibikunda ntibigishobotse byaracererewe ariko Imana iravuze ngo uyu mugoroba kwizera kwawe kuraguhesha igitangaza cy'Imana Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo akimara kumubwira iryo jambo arambwira ati rwose ndabyizeye pe umuri yapfuye yizera muzuko wabizeye azazuka haleluya haleluya ese bati nahuye ngo nugira kwizera urabona ntago uzabona urabona yumvisemo ngo urabona ari byako kanya aravuga tumva rero ndakuzi haleluya ndakuzi reka nakubaye kubirenge ndakuzi Nubu nonaho wabwira data wa twese akagira icyo akora ndakuzi abazi imana yabo haleluya ndakuzi rwose nubu wabikora wabwira imana nubu akabikora rwose ndakuzi sinakubaye kubirenge se sinumvise ijwi ryawe sinumvise uko se nabonye ibyo wakoze se ndabizi rwose ko mukorana na data wa twese Imana ishimwe cyane iri jambo ry'Imana riratubwira rero ngo ukurikije ayo magambo amagambo Yesu yavuze ariko arayaherekeza kugira ngo ayasohoze niyo mpamvu amagambo yose yavugiwe hano hantu Imana igiye kuyaherekeza kugira ngo isohoze ibyayo ntagipfa kuvuga ngo sango nugira kwizera we n'ubwiza bw'Imana ngo hanyuma wizere nurangize uvire mwaho ntibikunda Imana twasenze Imana twabaye imbere Imana twumvise ijambo ryayo irariherekeje raje kandi umwami nyiribihe aje kuvunzamo igihe kibi kukibyaza igihe cyiza igihe wamazurira ugiye kuzasekura umenesha mu izina rya Yesu. Hanyuma turavuga ngo kwizera noneho ni iki? Soma ijambo ry'Imana. Waheburayo igice cy'umunsi w'umurongo wa mbere. Aratubwira ngo kwizera devra ribasomere. Erega baje uyu munsi bamwe. Iryo. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba. Ko ari by'ukuri amen amen Yesu nashimwe cyane uku kwizera Yesu yavugaga ni ukwizera udashidikanya ukizera ukwemo gushidikanya bikabyara igitangaza cyawe cyangwa se bikabyara icyo ushaka wifuza kwizera ari ukumenya udashidikanya ibyiringirwa ko bitazabura kubaho Amen. Hallelujah. Nubwo bitaboneka mu maso yacu ibiboneka ariko mwisi y'umwuka birimo biragaragara kandi birahari kandi bizaba. Niko kwizera. Ubundi kwizera ni ukuvuga ibitaraba, ni ukwizera ibitaraboneka kandi bwacya mu gitondo Imana ikabikora. Kuko ntago izahemukira umuntu wizera. Bwira mugeze ngo ni wizera ntizaguhemukira humura. Ko niyo wizeye si umuntu si imbaraga si ubwenge si ubuhanga si ikindi kindi cyose wishingikirijeho Yesu nashimwe cyane ngo kandi uko kwizera kukaduhamiriza ko ibyo tubona ibyo twizeye ari iby'ukuri bidahinduka Imana ishimwe ariko uzi ko umwana w'umuntu agufatira icyemezo kikagufata kikaguhama neza bien haleluya bagufatira icyemezo
kandi cyagufatiye kikabacyo. Imana yacu rero yafashe icyemezo cyo kugirira neza abantu bamaze kuyizera, kandi twasenze ikirere cyose Imana yakeyuye humura. Ikindi niba unageze hano uri n'umushyitsi utaratangirane natwe, wamaze kugera ahantu hari igicu cyiza kandi kirakubyarira ibyiza humura. Icyo nkundira Imana nabaje nimugoroba, Imana izabahemba. Nabaje uyu munsi gusa, Uwiteka arabagirira neza mu izina rya Yesu. Twabonye rero kwizera ibarukuramo gushidikanya bigahwana n'igitangaza Imana yakugeneye kandi yahaye kukizera kugira ngo ikigukorere. Ubona ko ariho kwizera gupfuye no kwizera kuzima. Kwizera gupfuye akutubwira tujya muri za verse biblique, ariko twasomye ijambo ry'Imana riratubwira ngo kwizera gupfuye uko ariko nuko. Ngo nk'uko umubiri udafite umwuka ubupfuye, ninako kwizera, ninako umuntu udafite kwizera aba ameze. Kwizera kutagira imirimo, sorry. Yesu nashimwe cyane. Umuntu iyo apfuye adafite umwuka w'ubuzima ntaba apfuye. Ngo no kwizera rero kudafite imirimo nuko kuba kumeze, kuba gupfuye. Imirimo se ni iyihe yo kwizera? No kuza guterana ni umurimo wo kwizera. Yesu nashimwe cyane. Gutanga amaturo ni umurimo wo kwizera, kandi ukabikora neza, byizewe, binejeje Imana. Gukora umurimo wahamagariwe ukawukora neza binejeje Imana, uwo ni umurimo wo kwizera. Iyo rero udakora ibyo, kwizera kwawe kuba gupfuye, kuko kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Ukuntu kwizera gupfuye, umuntu utarimo mwuka aba apfuye, n'umuntu wizera adafite imirimo nawe agaragara nk'umuntu upfuye imbere y'Imana. Ubona ko kwizera kuzima nanone. Kwizera kuzima nanone ni contraire. Ni umuntu, haleluya, utavuga ngo yarabatijwe, ngo nawe arasenga, ngo nubwo tudasenga ariko nanjye ndasenga. Ibyo ntacyo bibwiye Imana. Twirirwa tutaka amadini yacu tuyasiga tuyanogereza, tuvuga ngo idini yacu niyo y'ukuri, bariya ni inzaduka, aba ni banyamwuvuza vuba, uyacijwe ejo bundi. Imana ntabwo ireba ibyo. Icy'Imana ireba ni umuntu uyikunda kandi akayikorera. Vuga ngo amina cyane. Wize Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, kandi yarangiza agakora imirimo myiza yo gukiranuka, imirimo yo kubaha Imana. Hanyuma tubona umuntu wakunze Imana nk'urugero twahawe n'abasekuruza babizera. Tubona umugabo witwa Abraham. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma Bibiliya itubwira ukuntu Aburahamu sekuruza w'abizera ngo yatsindishirijwe n'imirimo. Imirimo ye niyo yamugaragayeho ko afite intsinzi. Atsinze, agaragaye maso y'Imana, yemewe, anesheje rwose. Ibyo ngo byamubayeho igihe Uwiteka Imana yamubajije ngo Aburahamu, ko nagukuye igisuzuguriro nkaguha umwana, isezerano ryanjye nkaba ritangiye ku buzima bwawe ukabibonesha amaso ukanezerwa. Ubundi uracyankunda? Aho ngejeje nkora uracyankunda? Urankunda? Ndagukunda n'ukuri. Ati rero niba unkunda ukagira icyo nkwisabira nk'ikimenyetso cy'urukundo nkunda, ntambireho umwana wawe w'ikinege, umwana wawe Isaka, umuntambireho igitambo cyoswa. Umusozi nzakwereka ku musozi wa Moriya. Yesu nashimwe. Bibiliya itubwira neza, iratubwira ngo uyu mugabo w'icyitegererezo cyacu ngo ntiyatekereza cyane uburyo yamubonye arushye, uburyo yamubonye akuze, uburyo yamubonye amukeneye cyane. Ku bw'ibyo ho ntumukoreho, nsaba ibindi, najya mu mukumbi ngafata rwose turupo y'inka nka 50 nkaziguha, nkazigutambiraho igitambo. Yewe nushaka gukora mu bagaragu ndabafite, naguha n'ibikingi imisozi nayifite, ariko ntunkorere ku kana n'akana k'ikinege ko muzabukuru. Uwo mutima ntiyawugira. Haleluya, haleluya, haleluya. Arangije yizera Imana yamuhaye umwana muzabukuru bidagikunda. Aravuga ati Imana yakoze iki? Yabura ite kuzakora n'ibindi?
icyo nzi cyo isezerano ryo ku buzima bwanjye rirakomeje muvuge ngo amina cyane uziko hari umuntu uhura n'ikigeragezo akibagirwa isezerano yahura n'ikibazo bahita yibagirwa iby'Imana yavuganye nawe bareza mugezo ngo aho abantu ujye ubamenyara ujye ubumva agahura n'ikintu cyarutura ugatumva no kuri ku Imana mana yanjye aha ndakubabariye upfa ko ndapfuye nubwo utarasohoza bya bindi ndakubabariye rwose wamara kwibabarira ikagukiza ugasanga rwose Imana imbabarire natekereje nk'umuntu nibwira nk'umuntu ndayibabarira Imana yacu ntago ibabarirwa Imana yacu irababarira haleluya twihuse ijambo ryo natwira ngo afata umwana afata n'indogobe afata abagaragu afata inkwi afata umuriro afata umushyo inkota ajya ku gikorwa cy'Imana urwo rugendo yarugenze iminsi irenze umwe ibiri ndetse ku munsi wa gatatu yagomba gusohora aho Imana yamuteganyirije kugira ngo azatambe igitambo cyoswaho umwana w'ikinege ngo ariko ageze mu nzira ngo aribwira mu mutima aravuga ati aba bagaragu ndeba ahangaha uyu mwana aho yavuye barahaza bazi ko ari igitangaza ninjya gukora iby'Imana integeka baramfata amaboko avuga ati musigara ahangaha turi buze tuhabasange abasiga munsi y'umusozi bahita bazamuka umusozi ngo bageze hagati mu musozi ngo igitambo kibazanye nacyo muvuge ngo ibitambo bijya bivuga Isaka arabaza ati se papa daddy papa kumbona inkwi nkabona ndabona ufite n'umuriro kibiriti wakizanye rwose ndabona n'umushyo n'inkota ariko se igitambo cyo koswa kiri haleluya haleluya wa mugabo witwa Abraham wahawe kwizera ufite kwizera kw'ikigereranyo kw'icyitegererezo dukwiye no kurebera aho twese ngo arangije ngo ajye kumusubiza aravuga ngo uwiteka ari bwironkere umwana w'intama wo gutambaho igitambo cyo koswa isaka ateye utuke ntiyamubaza na byinshi abana bazi ko papa bashoboye byose yavuze ati wenda iyo tugiye ngiyo hariyo umugabo wenda bavuganye ntumbaze ariko ko hariyo umugabo bavuganye ntiyari ariyo se yari ariyo je ntiyari ariyo ariko Aburahamu ngo yarengeje amaso Isaka haleluya haravuga ngo uyu namuhawe n'Imana ibasha kumukiza ibasha kumurengera kandi ahita amukiza iramumpa nk'uyimuzuye cyangwa se ahavuye uyu hazavaho n'undi ariko nubaho Uwiteka Imana yanjye nubundi icyo yankoreye imumpa ni igitangaza irarema n'ikindi amen ko yakavuze intama ngo barazamuka ageze ku musozi haleluya atunganya neza urutambiro kugira ngo atambe umwana w'ikinege anezeze Imana muvuge ngo anezeze Imana ariko mbaraza mugeze ubundi unezeza nde abantu ayibambe abantu rero mwirwa mwateza gatuza imbere y'abantu bazakamena umuntu siko namwene nyoko yaguhinduka ntimwabibonye se hanyuma ngo igihe kiragera ngarangije ngahindukira umuhungu we aramufata amuzirika amaguru n'amaboko kugira ngo abanze amukerere ijosi kuko yagomba kubanza kumukata ijosi amaraso akameneka ubundi akamushyira ku muriro akamutwika akotsa akazamuka agahumurirwa n'uwo mubavu uwiteka mureba nk'uko mbareba uko avuga ati kubure n'ukuri kwipa yamara amaje umugabo uyu noneho ndamwandikaho amateka Yesu nashimwe cyane iki nagikora ni ukuri kw'Imana nzabitangariza ibyaremwe byose warangira hindukira amufata aramuzirika Uwiteka aramwihorera arangije agira atya afata inkota Uwiteka areba njyewe hari ukuntu kwizera umuntu azamuka akajya muri iyo filime njye nabonye Uwiteka ahagurutse arahagarara ati yampaye Uwiteka ashobora kuba yarahagurutse arahagara ati yampaye nuko Aburahamu agira ngo azamuye ukuboko haleluya haleluya ngo akora kuri marayika avuze impanda ati yewe yewe Aburahamu sigaho ntabwo marayika yiriwe amanuka kuko kuva aho yari ari kumugeraho yari gusanga birangije yavugiye ahari ijuru riromangana Aburahamu sigaho ntugire icyo utwara umwana wawe kinege nabibonye urankunda ukunda Imana sigaho haleluya
maze ngo arangije ngo mu mutima we haleluya nkuko yatuye akavuga intama ngo mutima we yamana iba muri we kwa kwizera gutuma abana n'Imana iteka kandi cyakoze cyose agikora nkuko Imana yagikora uyumvamo gukebuka kareba inyuma ibaze kureba aha ugakebuka kareba hari ngarebye ngabona rero impfizi intama we yatuye yavuga ngo umwana w'intama ariko acebutse yabonye impfizi intama arababwiye ngo nanjye ako kantu kajemo numva umwuka yanyongore mure ngo mwebwe muzaherenza amaso Isaka musaba gutambwa mwature ibintu bizaba ari nabito Imana nijya gukora izakora ibibyibushye kubiruta cyane nimuvuge ngamena cyane fata intama arayicija ayitambira igitambo cyose maze ngo uwiteka nange yafata ijambo aravuga ati nukuri ku Imana ndongeye ndirahiye noneho Aburahamu we ndoje ndavuza kuzaguha umugisha nzawuguha kandi abazagusabira umugisha nabo nzawubaha uzakuvuma nzamuvuma haleluya kandi kuva uyu munsi uzabasekuruza wabizera bose abazagukomokaho ni inyenyeri zo ku ijuru n'umusenyi ku nyanja Imana ivuga rimwe ndetse kangahe Uwiteka Imana yongera asubire mu isezerano ryawe ari kwibutsa kubera ko wayimunejeje yongera kwibutsa icyo yakuvuzeho ati mwana wanjye n'ubundi nakoze ko nzakugirira neza nzakugirira neza ndongeye ndabivuze ndi Uwiteka aha rwari urugero Bibiliya iduha aha ngaha niho hatumye ngo iki kintu Aburahamu yakoze ngo kwizera gufite iyi mirimo kwakoze ibi bintu kwakoze iyi mirimo kwemeye gutamba umwana w'ikinege ngo byamuhaniye no kwitwa umukiranutsi iteka ngo kandi agakeregeshwa ku Uwiteka avuga ati kandi uri inshuti ya njye kuba inshuti y'Imana uzi ko abantu bakorera Imana baba inshuti y'Imana ariko mwebwe haleluya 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 mwarimuzi ko gukora iby'Imana ishaka binezeza Imana bigatuma yongera kukuvugaho ikindi gikurikiyeho ikakwita umukiranutsi bivuga ngo uza kuvuma nzamuvuma uza kurwanya nzatiringa nawe uza guhiga nzamuhiga nta mukiranutsi upfa gupfa bazakuroga buceho bazagutega ubitambuke ntacu uzaba nduwiteka Imana yawe kandi uri inshuti yanjye yankuba inshuti y'Imana se ni ukuza gusenga nimugoroba ni ukwitwa umukristo mu idini runaka ni uko usiba isabato ni uko usenga akanyarira ntakizabonwa never haleluya ibyo ni ibikorwa mu buryo bw'abantu n'abagiye bajya gutega abantu n'abajya gutembagaza abantu nk'amabuye n'iki nabo babayo numva ngo harabajya akanyarira bagafata amabuye akatembagaza ngo ndamutembagaje ariko ubundi nicyo wahamagariwe wamagare gutembagaza abantu ngo ndo wowe wahawe imbaraga zo kwica abazimu n'abadayimoni no kunetralize imbaraga z'umwijima none ugiye gutembagaza abantu wagiye worusije ariko nawe abari yo haleluya haleluya mwari muzi yuko Abeli na Kaini mukuruwe batambye ibitambo bombi ngo icyabere kiremerwa icyakandi kiragawa kandi yaravuze atari kose ubundi Uwiteka araryara arya ibishyimbo kamushyiriza injonjori jya wirira ibishyimbo nirira igishyimbo kizima ibaze nawe Imana hari n'abantu witwa ngo barize Imana kubundi irarya Imana mujya mubababarira niho ubwenge bwabo bugarukira twebwe abahawe kumenya ibyo batamenya tuzamuke dukora ibyo ubutware bwira mugezo ngo wahawe kumenya ibyo abandi batazi mujye unababarira rwose ntuko bacire n'ubanza ngo arangije ngo Abeli araza abanza atamba igitambo atanga inka nziza cyane ngo Uwiteka arayishimira aranezerwa Kayini azaya afite ingengasi Imana ntirya niriya nka mbonye ayishize hariya ayitambiye Uwiteka ko mbonye se hatavuyeho n'ikinono ubu siriye iki nge ntabwo nabura ubwenge azari njonjori akubitaho
Aiko bise ngo witeka umureba urujisho. Po twarabye ntazi byawe. Vumusa ati kandi kubwica ukoze icyo nyigicyo. Uzaba ikivume. Uzaba igihomo ruzarinda giriteka. Nu kwica ntuzamubona. Ngo yavuye aho ngaho umutima watekereje ukundi araragira isi. Kandi ngagira umujinya. Kubwicyo Kayini yakoze amukubita ishoka aramwica. Sikara abantu baba mu nzu y'Imana bamwe bakorera Imana Imana ikabanezererwa ikano bavugaho abandi bakumva amasezerano bakajya sumba wanga bakajya gushaka amahembe ino kuri kw'Imana akazabimbonana kandi tuzasengana ariko mimi na yeye hasi hejuru ira mugenzo wango ntukizera abantu bose nawe musengana bakurangiza ayiwe Yesu yavuze ngo mureke urukunguru kurane n'amasaka. Yesu nashimwe cyane. Kandi babiri bazaba bari ku rusyo basya umwe agiye n'undasigare. Babiri bazaba bari mu rusengero Bethesda basenga. Impanda nivuga umwe agiye n'undasigare. Umbwire ngo ntago agenze asigara. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Imana kandi akamubwire. Niba ari ikintu bita ishyari. Iryo ryamanuye Satani Lucifer akumurabona gagara arari mu muntu watangishije inama ariyo utanga akayaga ajajajajajaje busi bya ashingiye kuki hega gomesha amamarayika igice kirini ngari kuwiteka nabo agiye kubamanura aba bantu n'icuri ahere kuri Satani n'amamarayika bamuyobotse yabamanuye icuri uvuga ngo bazamanuka icuri abagirisha ari bose bazamanuka icuri Mani kurindi shari mu izina rya Yesu. Kwari ku bantu bakoze imirimo myiza baremerwa ngo kandi kuvuwa munsi Abeli ngo niyo mpamvu nubakivugwa. Imana yamwise umukiranutsi kuko yakoze iby'Imana ishaka. Yakoze igikorwa cyo kwizera yizera Imana arayikunda ahita bakora imirimo myiza. Ngo kuvuwa munsi Abeli yitwa umukiranutsi. Kanongere mbabwira kandi kantu musukurikiyeho rero haleluya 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 kwize ibindi bavuga ngo kwizera ubundi se biba kwizera ari ikintu cyadukorera kikaduhesha kuba bo tutaribo kigahindura amateka kikagicyo gikora ku buzima bwacu none se icyo kintu twagihahahe ni muri he soko ni kuguhe musozi ni mu kihe gihugu kwizera kuvahe umuntu sagira amatwi akavuga ati aho hantu n'ukuri nkuko umuntu haguruka akajya Dubai akajya mu Bushinwa najya kukirangura tu byabana ngombwa kana gicuruza ko kirunguka kandi kigirira nyera cy'umumaro hanyuma rero abonye ahantu nkane ubundi kwizera ni kunini cyane ibyo ntavuze umwuka azajya kuganiriza azajya kwingura n'ibindi Yesu nashimwe cyane ngo kwizera kuva kuri Kristo gutumbira Kristo niwe banze ryo kwizera kana usoza kwizera iyo tumurebyeho tukamwizera igitangaza kirakoreka bakagereranyo ndababwira ngo mu butayu bose yashinze igita ashyiraho inzoka icuzwe mu muringa aravuga ati ubumara bw'inzoka ziri kubarya kandi imana yabateje ibyo bintu kubera nyine ibyaha byabo atakubwira ngo mukira akaga murebe kuri iyo inzoka y'umuringa uri buhira akayitumbira ntacyo ari byashushanyaga Kristo Yesu ashimwe cyane. Bangaga bakata kose abantu muri injiji kweli. Ubu izinzoka nzima nakira kintu kibajwe bihuriye. Ubu pe uyu musaza kabisa yarabarindagije muri rinyi. Ngabapinze kureba kuri uwo muringa. Ubumara bukabica. Inzoka zikabica. Ngo ari kabumvise batitaye ku analyse. Muvuge nga analyse. Dufite abanaliste muri gihe cyanone. Bazi kwanaliza akantu ku kandi. Namwe. Ariko bimana Utwa se atwicuka tumara yabarimbura pi ntagaruka mbere yabikoze kandi kongera gashibura abandi bagashibuka uziko imana yacuwa gufata iki kibafrika gihindura bishop muzo cyaga kagihindura umuririmbyi runaka kaza aririmba amajwi yose muvuge ngo amajwi yose kandi wararimbaga rimwe naryo utaririmba neza pi
kazara muvuga butumuteye ubwo uvuga bibiliya ukajya no wayanditse imana imana ntigihomba kandi kikoza cyose gikoze gucyubahiro yavuze ngo ntacyo ntago nzagihundi nitwe uwiteka amen amen utumbira kristo ibyara kwizera kwaguhesha igitangaza ubirya kabiri kwizera kuva kumva ijambo ry'Imana karyumva karyizera rikagukorera haleluya kwizera kuva ku mpano y'umwuka wera ubyo ng'impano impano y'umwuka wera rero ubundi urasenga ukibera mu kwera kw'Imana Imana ikaguhereza ibyayo kandi umwuka y'Imana yaje azazanye n'impano mbatizwa bwa mbere mu mwuka wera mwishi ayabwiye nari mperetse Kalashnikov mu ntambara ivuze ubuhuha mwuka wera nzaho mvuga indimi nyinshi banansuhuza nkavuga indimi uko umwuka w'Imana yanjeho mpita ngira n'impano yo kuvuga indimi nyinshi ndetse no kwerekwa muri icyo gihe nibwo nabwiwe Betesida kandi ntabwo nabwiwe Betesida nk'izina Je nabonye mpagaze ahantu mfite microphone namba costume ya noir ishati na karuvati ifashe microphone ngombana amapironi amapironi umuntu atwaye amashanyarazi za haute tension mbona hari amarase voix ngombara ngikubwiriza umugi munini cyane ngo kandi nabonaga hari umwobo munini umworera abantu bagenda birunda ari benshi numva namwe ngo ngutumye kuraba bari kurimbuka ubu rero nabatumweho bandugu kandi irangije nzana ikigali muvuge ngo yanzanye yamuzanye ikigali yeye narangurura umugi munini cyane maze nka kigali y'umugi kigali y'u Rwanda haleluya nagutumweho genda intumwa yagutumweho nushaka uzaze nkubwira iki Imana iri kuvuga kuko naragutumweho vuga ngamina cyane hano yo kwerekwa ya nderekwa noneho reka nkubwire nubona urimo neza umenye ko na satana ari hafi aho kandi satana ntazagutera ubwoba kuko agerageza kurwanya Imana ariko ntazayitsinda ubona igihe mbona ibintu umuntu afata imbunda ati kandi nakurasa ahore ndasa gute yego barayifasha ariko tugiye kunda ndiruka iruka ariko ako kanya wa mwuka nahawe aravuga ngo uyu ni uwo gupfa ngo urupfu rukumubungamo arashaka kuba bajyana ntinya kubimubwira ariko byari saa tatu saa cyenda yarapfuye bari mu ntambara niruka ndahunga nzenguruka inzira nkurikira sinde kurasa bigeje nko mu masaha munani mpagararanye n'umuhungu tumwe nzabona muzana na hano duhagararanye gutya afashe imbunda ye ye kumva urumva amasasa avuyemo yari imbunda ifite ya sharijeri ya karonde yitwa RMG umva amasasa ngo twese turagwa tugira ngo baraturashe nawe barahungabana nawe ntuhungabana nawe baraturashe nawe kumbe amasasa yivuye mu mbunda ye arazanyura atwika ishati yanjye oh ayo yaritwika mvimwe no tsebo ngiye kurambona imbunda yuko yagahunganya mbona imbunda irimo iracumba umwotsi ni yewe we ni no warundashe ra hagiye nkane ubwo rero satani yahigaga ko ntazahagarara handi bishop ngo revera mmenye mama bishop yu kumbona zero yo Ayayayayaya isezerano ryose rirarwanywa kandi satani urirwanya ariko mbafite itangazo ntabwo azabatsinda tera haleluya ubwo ati ntabwo azantsinda mu izina rya Yesu satani yivuka ikoze hasi ikoze hejuru arekure n'amasasu yabo twegeranye ntabwo azadufata komera Imana amashyira ubyumvise neza tubona kwizera kuva mu gusaba musabe muzahabwa mukomanye muzakingurirwa musenge musabe no kwizera kuko twabonye ko nabigishwa ba Yesu igihe cyarageze ngo aravuga ngo ni ukuri kw'Imana dukurikije ibintu urimo ukora kandi
natwe twirebe ukuntu tumeze turacyari hasi y'umurongo utukura tubabarire utwongerere kwizera Yesu nashimwe cyane kwizera umuntu ahabwa yabisabye ejo twasabye kwizera no kuri kw'Imana kandi twaravuze ngo uyu munsi tuhagarara ku musozi mwiza muvuge ngo umusozi mwiza ere gutusanze ku musozi mwiza ariko ari kanze mbabaze mu gihe cy'intambara cyo guhoza igihugu aba guhagarika genocide yakorewe abatutsi amahanga yose arebera abari kure ntibumvaga makuru ntibumvaga abantu barashize abayibayemo barabirebaga ariko se nyuma yaho igihugu kimaze kuba delivery abari kure bose ntibaje baje bagasanga tubyina insinzi ntibabyinanye natwe ntabwo twayisangiye mwakumviza ako kantu ndajya nkumenyesha ko uwo waje uyu munsi ukaza ugasanga dufite insinzi ugiye kubyinana natwe insinzi udusanze ku musozi mwiza wamaze gutunganywa rwose kandi twahawe ijambo yuko Imana duhaye kwizera kwabasha kudusingiza igitangaza ngwino tubyinane insinzi rero ube maso urabona ubwiza bw'Imana haleluya haleluya ngira ngo kareka nuko n'ubwo umuntu agira kwizera bitewe n'ibyo abonye haleluya uhari abantu baje hano babona abantu bashima Imana bakumva babona ati ni ukuri kw'Imana usika Imana irihora yewe yewe sanze ntacyo narinda icyo bakwizera se umwami n'umukiza w'ubugingo bwe Yesu nashimwe cyane tutiriwe tugera muri bibiliya nibibera ahanga bituma benshi bizera Yesu Yesu umunsi umwe navuga ati kodiye nimutizezwa n'amagambo mbabwiye mwizezwe n'ibyo mubonye uzi ko wabona ugahita wizera ugasingira igitangaza nawe Yesu nashimwe cyane Yesu nashimwe Yesu nashimwe ukanya yo kwinjira mu mwanya mwiza ariko ureke mbabwira ubuzima bw'umuntu wizera muhagarare ku musozi w'abizera ariko mbabwira ubuzima mufite haleluya ubuzima mugiye kugira kuri uyu musozi uyu musozi twahagaze Imana duhagaritseho hari ubuzima Imana iri kutubonamo twe tutabona ahari tutumva ariko tayari kwamaye kwinjira muri ubwo buzima ako kintu muracyumvise kivuge gute uyu musozi w'abantu bamaze guhabwa kwizera babisabye byaje mu buryo bw'impano kubw'ijambo ariko ubuzima bw'umuntu ufite kwizera uburyo abaho uburyo ameze n'icari cyo bigatuma nyine bitewe n'uwo ari we akavuga bitewe n'icari cyo Yesu nashimwe ikintu cya mbere umuntu ufite kwizera fiature turasoma nk'ahantu nk'atatu gusa ubundi twinjire icya mbere umuntu ufite kwizera aba afite ubugingo buhoraho tangazo marumu kutoka mbinguni ye ufite kwizera we Imana iravuze ngo kuko ufite kwizera Imana yawe n'ubugingo buhoraho arabukwemereye bwiteka usome ijambo ry'Imana rivera Yohana ibice bitatu ubutumwa bwiza 14 na 15 Yohana gatatu cumi na kabiri cumi na kane cumi na kane kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko umwana w'umuntu akwiye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho amen amen kwizera Yesu guhabwa kumwizera tayari bihwanye no guhabwa ubugingo buhoraho bariza mugezo ngo wizeye Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe mumbarize ariko mumbarize cyangwa ni ku magambo tu ariko itangazo rero ngo kuko bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo nabo Imana ibahaye ubugingo buhoraho cya kabiri umuntu ufite kwizera anezeza Imana komanga mugenzi wawe ashaka kubasinziriye mubwiye ngo umuntu ufite kwizera anezeza Imana akoko nako turagasoma Eburayo 11 umuntu ufite kwizera anezeza Imana ariko umuntu utanezeza Imana nta kwizera afite kandi ko kwizera ntabwo yizeye Imana nk'inyamaboko arirwanirira azi ko ariho kubwe n'imbaraga ze n'ubwenge bwe n'ubutunzi bwe n'utwo yishugurikiye yidudubiye yishakashakishirije akatubona n'utwe ariko abazi Imana yabo haleluya bavuga ngo niyo yabimpaye
niyo yabimpaye akagira umutima nkwa Abraham akavuga niyo yamumpaye ntimwisubize Yesu nashimye kandi zongera impundi ibi bishaka 11 murongo wa 5 wa 6 murongo wa 5 kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa pe niyaca mu rupfu kandi ntiyaboneka ntiyanaboneka mu bantu ngo bamubone bavuge atari ko se ubundi agiye ati kuko Imana yamwimuye umwana yamwimuye kuko yahamijwe atarimurwa Imana yamuhamije atarimurwa yuko yanejeje Imana yuko yanejeje Imana Imana yamuhamije turanejeje n'ukuri kw'Imana uziko Imana igihamiriza abantu ariko mu bandi njya gukunda mukobwa wanjye ntukitwa reho kadia nkwitse Esteri Imana yero ubuyampaye kazina sinzi byo tubiyumva hano se Imana yampaye izina ubuyanyise Esteri aba mama ni bakunda kubona amazina mashyashya ashoka rero nabo basenga cyane kurusha abagabo ngira ntumbaze iramukunda kuko yayinejeje irangira ngo ati ukaba waca mu rupfu nzakwimura kandi nzakwima abantu bazamenya uko byagenze muzabashiramo ikibazo gituma uhora bagutekerezaho Yesu nashimwe cyane Yesu nashimwe kunezeza Imana bituma Imana ikwima abantu ntabwo mubyumvise neza iyo unejeje Imana ikwima abantu reka burya mu bantu ntabwo habamo byiza yewe byari byiza ariko ubukwe bwari bwiza ariko sha arongoye umukecuru ubukwe bwari bwiza ariko ni ukuri n'ibiryo byari byinshi ariko byari bigaze bega bwira mugeze ngo ntabwo umuntu wamuneze ariko kunezeza Imana haleluya shani mushaka munezeza Imana ubwo ni ubuzima bw'abizera nababashije kugera muri septième dimension baranze abantu basiga abantu n'Imana nayo ibima abantu haleluya kuko warenze abantu nayo izakwima abantu ngo n'ubuzima bw'abantu bizera banezeza Imana ntabwo banezeza abantu ntabwo abikora ngo bamurebe abikora ngo imurebe imushime imwemere bambona batambona iyo nkoreye ndayizi nashimwa ntashimwa ishimwa n'imwe vuga ngo amena ubwo ni ubuzima bw'abizera vera twakomeje akandi murongo wa gatandatu yego ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza utizera ntashoboka ko ayinezeza nuko kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera n'abayishaka ikagororera n'abayishaka n'abayikunda n'abayubaha komera Imana amashyi mbyumvise neza katwigendere ku kindi ko tujye guhagarara ku musozi mwiza umuntu ufite kwizera agendana n'Imana mu buzima bwe ntabwo muraryama ngo nijoro izi nzozi nta muntu utazirota nanjye narazirose utarazirota yazimusabiye kugira ngo Imana imwemere kabona haje uruntu nijoro ukaza ruko gutaragara cyo kubita umunigo ukajya yesu kandi nudasenga avuga Yesu nge nyoberwa niyaturuka yesu wajya kumukuma ngo wuh kikuvuyeho utavuye mu izina rya Yesu we nendo tarazi rote zoza haleluya iki ni kikwereka ko niyo usinziriye Yesu uri muri wowe aba ari maso niwe ugukiza n'ibigutera haleluya umuntu wizera niyo asinziriye kwizera kwe kurakora ayiwe komera Imana amashyi mubyumvise neza nibigutera nijoro ntacyo bizagutwara nibashaka baze babyina inyuma y'inzu bagapupera ntago bizagufata kuko ari hehe we hari mu mutima hagu kutera haleluya uvuga uti ndamufite naramubonye nanjye yarantoye mani shimwe kababwira kandi dukomeze ko tugiye guhagarara ku musozi mwiza vugaga mina cyane
kandi uko ni kubivuga uko niko muri kubyambara niko byinjira mu magufa n'imisokoro nuwaje uyu munsi arataha yahindutse ikindi cyaremwe gishya cyakana umuntu ufite kwizera ubuzima bwe ntateka azacirwaho yaratsindishirijwe burundu revera tubisome bataza kugira ngo wenda hari imana byipapuro abari mu 8 umurongo wa mbere nuko rero abari muri Kristo Yesu abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho ntateka bazacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo yego bwo muri Kristo Yesu yego ryambatuye ubata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu amen mbega inganzo y'ijambo revera aho kantu kabe kasubiramo cyane ngo kuko kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu revera avuga genda buhoro hano harimo abantu rega batumva n'ikinyarwanda avuga icyongereza gusa bavuga ati sego hiye ngo umwuka w'ubugingo bw'iteka by'ibiki bya mucanze yego abantu bavuga icyongereza cyinshi bigatuma ikinyarwanda kiba gikeye kuko kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo mu bugingo w'ubugingo w'ubugingo ntago ari umwuka kurimbuka si n'umwuka w'ubwoba si n'umwuka wo kubabara avamedinga premedi ukomeza imibabaro umwuka w'ubugingo w'amahoro w'ubuzima amen bwo muri Kristo Yesu bwo muri Kristo bituruka muri Kristo Yesu ryambatuye ububata yatubatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha ibitegeko ry'ibyaha ngo abanyabyaha bose nibapfe ahantu hageze umwuka ahantu hageze Kristo ikintu cyitwa gupfa kiba kivuyeho turiho kandi tuzabaho turi iteka ryose haleluya haleluya twarangije twarangije haleluya haleluya abari muri Kristo Yesu rero nta rubanza ruzabarya gira mugenzo ngo kubwo kwizera Yesu ufite nta rubanza ruzarangize ruzagutwara mu izina rya Yesu uri ubugingo ujye ugenda witunda uri umwana w'ubugingo kandi wabiheshejwe na Kristo wizeye naha kubera byose yatanze rero asirance ntacyo tuzaba kandi kuko dumukorera akadukunda tukaba inshuti ze haleluya akatwima ibyaha bitwaruza n'ibitura akatwima n'abantu batuzomera batuzuminga turi mu bugingo buhoraho iteka ryose cya gatanu kwizera kuri mu muntu kumuhesha kumenya ibyo abandi batazi kwizera guhesha nyirako kwizera ibyo abandi batabona yajya kuvuga akavuga ibinyuranye n'ibyo abari gusangira agafanta bicaye barimo bavuga cyangwa se hasohoka itangazo runaka ukaza uri control de zuvuga ngo ya nubwo ari kuvuga gutya imana yangira yambwiye ngo haleluya ntaho bisomye nta na message receivinze ari message from mbinguni ikaze ikaza mutima wawe kwizera kwawe nawe ukadefiza ugatanga ihumure vuga ngo amina cyane cya gatandatu uturi kugira ngo ushunguze ry'umwete umuntu ufite kwizera gutuma ashobora gutanga amatura anejeje imana agakora imirimo inejeje imana agakora igikorwa cyose gituma akora mu ndiba y'umutima w'imana imana igahora imuvugaho ibintu aho ugenda hose waba unagenda waba unasenganya n'abantu uzi ko ushobora gusengana n'abantu bitewe n'ukuntu unezeza imana ukagira ngo niwe baje gusengera ukajya gusenga muri umunani imana yajya kuvuga ikavuga wowe gusa n'umuhanuzi nawe yajya kukubwira inyugupfura bikagaruka ariko ndumva ukomeje kunkurura komeza tujye tubakurura haleluya kuko umwuka uri uturimo nuvuga n'umwe abakubwira ati ga mwana wanjye nubwo uri hano ndakuze reka ndacyavugana nawe vuga ngo amina cyane sezerano sha ari ikintu kiriho ubu ngubu
kiriho kandi satani yafashe nawe yakomeje yaravuze ngo mubareke bagende bahimbaze babwirize barokoke babatizwe ariko ikintu kinezeza imana yabo cyatumi bakorera mu kibake nta kindi nuko yinezeza umirimo tuyikorera wajya kwiturira nk'uko kampera kubifatika ukayivunjira sinayiha bitanu n'ukuri kw'imana niko agashahara kanjye n'ubukene aho bwari bungeze icyacumi wabari tugasanga n'ibihumbi nka 200 tuye babawe harimo imifuka itanu y'umuceri akira cyabamura cyari warazamutse kubera ikirene sinayatanga ibibazo mfite ni byinshi cyakora natanga ituro ry'ishimwe ukayikubita bitanu kandi wajya kuyitanga ukayijyana utyo abayireba agiye gutura bitanu nawe kumbe ugiye gutura injonjori ukayijyana utyo ngo bayirebe nshuti yanjye reka nkubwire urakina n'ibyo utazi urakina n'umugabo uguhatse ufite umwuka wawe yawuhamagara vuba ukicara mu ntebe ntuhaguruke cyangwa ugasanga ibiryo yabiguhaye ukavuga uti urambabaje nari nzakubabaza ugahaha akarya abagaragu amata ashyushye nakonje nibo bayanywa mwegezayo amata harimo amavuta urumva harimo amavuta bumva ibintu by'ibitungurusumu abantu batarya ibiryo biryoshye we muzabaze imana impamvu zabyo asanga hari kibagaye niyo mpamvu njye uko ngerageje ndabikubita mu izina rya Sukritse muzira ubundi ibintu bitaryoshye ngewe ntabwo mbikunda sinzi impamvu mujye munsabira ariko nanjye narizeye mu izina rya Sukritse ntacyo nzaba nta ndwara z'abanyegiputa cyangwa batubaha imana cyangwa se abafite ibibazo n'imana igihe nta kibazo mfitanye nayo haleluya mbariza mugenzi ngo icyo utarya ni iki ubundi muri iri teraniro icyo utarya ni iki banze nkubita uwo muzimu kwanza mwegezayo mayonezi amata nimwongere mw'amazi yayibambe ifiriti ifiriti igezayo ifiriti ifiriti twariye dukuze nkatwe nzayikubita sha ayayayayaya yesu we ndagushimye cyane haleluya nzamwubaha n'agafiriti njye gakubita haleluya abashaka kurya ifiriti nkanjye haleluya ubwo se bumva mutari benshi mani ishimwe no kugira ibiryo ukabirya bikakugera ku nzoka ni ukunezeza imana usanga umuntu yaruhiye mu rusengero ararambagiza akarongora abandi ndetse kutarongora ati ni ukuri kw'imana tujya kugera ku munota wa nyuma simenya ahaciye bazaguponyoka nezeza imana izazana ba bantu tutatekerezaga avuga ngo amina cyane mani baho umugisha cyane hanyuma rero va kandi kantu gakomeye ni nako tugiye kwinjiramo gatoya mu ijambo ribone tugasenga imana evera soma abefeso ibice bine umurongo wa cumi n'umunani kandi umurongo wa cumi n'umunani ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku mana ubwenge bwabo buri mu mwijima abantu badafite kwizera ubwenge bwabo burapfundikiye ikibi bakita icyiza icyiza bakacyita ikibi ukora ibyiza bakamuhugura bakamubwira ngo yabuze ubwenge yakora ibyo imana ishaka yakwateninga amateraniro ariko wowe nta kazi ugira kora mu nzu y'imana nta kazi ugira ubundi yagusabye yakugabuje nk'uko byaramo uhora hano mu rusengero njya saa kumi n'imwe ubugeza wowe nta kazi ugira
uramuhugura uramutunze atahi wawe umwe ubwenge bwabo bupfunikiye umwijima kandi bafite kwizera ariko ufite kwizera haleluya ngo umuco wa muri cyubwenge bwabo bituma batekereza n'ibyo abandi badatekereza n'imikorere yabo niyabahanga n'abanyabwenge vuga ngamena cyane kuko bo ntago batekereza ibyaka kanya batekereza n'ibyejo hazaza kandi ejo hazaza niho bashyize imbaraga zabo cyane kuko ntago bubakaho bava bubakaho berekeza umunyabwenge ngazi kwibikira akagira utuntu yizigama ngo nta umenye ibyejo ibintu cya bihinduka je ugiye cya wibikire ari kintu bita trésor public ukuri baje kumbura singa bamarayika haleluya imana ibaho umugisha cyane abaho buri muntu wese aratura nokuri uvuge ngo imana ibaho ubwenge umwijima utwikira ubwenge uhunge maze umuco mwijuru urase ku bana bato umuco abafite kwizera umuco w'ijuru murikira ubwenge bwabo iryo tandukaniro ariko ushobora kuba ufite PhD ariko umwijima upfundikiye ubwenge bwawe ukajya mu kabare ukanywa kugeza igihe wikoraho pipi uri docteur genge mwijima rubupfundikiye yuzura umunezero n'amahoro umuntu ufite kwizera muvuge ngo ahorana amahoro bamwita umunyamahoro uvuga ngo mina cyane ahorana ibyishimo ntashihana ntabwo ikibazo kiza gatangira atimagura abo babana hari umuntu ugira ikibazo umva na karitsika bimenye ibumveho amara mfatanye n'ibibazo iyi mana nayo wajya ngo yarazindutse wajya ngo nticyumva wayinyereka we icyanyuma ashobora kwakira ibihishwe ibihishuwe n'Imana ku byerekeye igihe kizaza umuntu ufite kwizera Haleluya. Ubana n'ubuzima bwo kwizera, uba mu buzima bwo kwizera no gukorera Imana. Abasha guhishurirwa no kumenyeshwa ibintu bitaraba ariko bigiye kubaho mu gihe kije. Akitwa kanwa ku Uwiteka Imana. Avuga ibitaraba, bwaca bikaba bati ni umuhanuzi ni original. Ntavangiye. Ari mu mwuka w'Imana zera. Vuga ngamina cyane. Utu tubiri iyo ubwenge butagoswe n'umwijima umucyo wararashe ubwenge bwabo wari ubwenge bwo kwifuzwa ijambo ryabo riza ari ijambo ritameze nk'iry'abandi niyo mpamvu avuga iby'amahoro abandi batera induru agasengera umuntu urira akamubwira ati urimo urarira uyu munsi ariko ejo uzangaruka aho useka bwaca bikaba ni umuco wararashe warasiye ubwonko bwe bubasha kumenya ibyo abandi batazi haleluya ubwo rero umuntu ufite ubuzima bwo kwizera ubana nabwo abasha kwakira ibihishwe n'Imana ku byerekeye igihe kizaza kiri imbere ahangaha Yesu nashimwe cyane kadusomeruka igice cya mbere umurongo wa 33 tugire 35 hanyuma aya magambo tuyasengeremo mbabwira icyo Uwiteka Imana agiye gukora ubuzima bwacu yemwe abizera mwe yemwe abizera bizera nimuvuge ngo karame yemwe abizera amen nimuceceke mwumve icyo Uwiteka Imana agiye kudukorera rero amen tugiye kubyina insinzi 35 igice cya mbere ruko ubutumwa bwiza rimwe 33 ugiye kuri 35 Marayika aramubwira ati witinya Maria kuko uhiriwe ku Mana kandi dore uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu azaba mukuru
azitwa umwana w'isumba byose kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose ubwami bwe ntibuzashira. Marika abaza marayika ati Maria abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo ko nta mugabo nzi. Marayika aramusubiza ati umwuka wera zakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza yego nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Amen. Amen. Manuka hepfo vera hepfo kuri 37:7 kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo riheri. 38 Maria aramubwira ati dore ndi umuja w'umwami Imana bimbere uko uvuze nuko marayika musigaho aragenda. Amen. 38 Maria aramubwira ati Maria abwira marayika ati dore dore ndi umuja w'umwami Imana ndi umuja w'umwami Imana bimbere uko uvuze bimbere uko uvuze rekeraho ngaho ariko se soma 34 tuhuze na 38 34 Maria yavuze ngo iki. Maria abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko ntara ibyo bishoboka bite ko ntara ibyo uvuze byo byaca mu yihe nzira. Haleluya. Ndaje ngo iyi 2 tuyihuze tujye kwisengeramo mbabwira ukuntu Maria nawe yari afite igicu cy'umwijima ku bwonko. Haleluya. Umunsi gicu cy'umwijima kireyiruka umucyo urase kandi twemere Imana ikora igitendo muvuge ngamina cyane. 34 ngo Maria baza marayika ati ibyo uvuze ibyo ko ngiye gusama inda habyara umwana akazitwa igitangaza ubundi ibyo bishoboka bite ntiyatekereza n'imbaraga z'uwagiye gutwita uko ziri n'uko zimeze kuko yari afite igicu cy'umwijima ku bwonko. Arangije amaze kuvuga gutya ati ntibikunda bishoboka bitese inzira z'ibyo uvuga ndazizi ntugira icyumbesha kubw'ibyo rero ahubwo hari ibindi nitekerereza ngewe hari usanze hari ibindi nifitiye yindi gahunda nifitiye ubukwe ifitiye fiance ntunyicire urumva abifitiye gahunda zabo Imana yavuze izo gahunda ijye kuzivunja mizindi. Haleluya. Numugihugu cyawe yahagutabarira utambutse amazi magari ibyo bishoboka bite ko na depoje henshi nk'uko Imana araje imbaraga z'Imana ziguhesha ibyiza zabonetse vuga ngamina cyane bari kugira ngo byumve neza icyo ndimo mvuga ngo ariko amaze kubona umwuka w'Imana n'imbaraga zisumba byose ngibyo biraje ahubwo. Haleluya, haleluya. Kugira ngo icyo nkubwiye kibeho nubwo ubona mu bwenge bwawe bidakunda nubwo wifitiye gahunda zinyuranye n'ibyo nkubwiye ariko icyo ugambirira sicyo kizaba icyo Imana ishaka kuri wowe nicyo kizasohora ngo ako kanya igicu kireyiruka. Aravuga ati umuja wawe. Haleluya. Rya jambo twasomye 38:8 dore umuja wawe ndi hano ibyo uvuze byose bimbere uko uvuze bingirirweho uvuge ngamina cyane. Tangazo mbafitiye rero kubwo kwizera kuzuye iki kirere cy'urusengero muvuge ngo cy'urusengero hari gahunda z'abana b'abantu Imana ibayifashe irapfumbatiza ishyira mu mufuka vuga ngo amena cyane igiye gukora ibintu batatekerezaga kandi ibyo igiye gukora bizaturuka muri bo bikababonekaho bizatuma amahanga yose areba agatinya ikigiye guturuka muri bo kibyawe n'umwuka w'Imana uje n'imbaraga z'Imana zigiye kukirema. Haleluya. Ngo uzabyara zitwa mukuru icyubahiro kizaba ku bitugu bye. Haleluya. Isi yose izahabwa umugisha muri iryo zina uzi ko ugiye kuba umuhesha w'umugisha wowe. Ndagutangariza ko ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana igiye kukugira umunyamugisha uheshe n'abandi umugisha haguruka ubyakire mu izina rya Yesu. Umva
Iri jambo rya 38 yaravuze ngo noneho ndemeye gushidikanya kuvuyeho kwemera kwabonetse. Amen. Abemeye ko Imana igiye gukora ikintu gisha ku buzima bwabo nimwacire mu izina rya Yesu. Ati ndemeye gahunda z'ubukwe bwanjye na shari wanjye nibishaka bipfe ubushake bw'Imana bubeho kandi ndakiriye kuko iki Imana ingeneye cyane kiruta icyo natekerezaga nge nk'umuntu. Arije twicira inzira uvuga kugira ngo ugubwe neza nuko Imana yagira icyo umva ishobora kugira ukundi kuntu utatekerezaga bikaba byiza kuruta ibya mbere. Komera Imana amashyira ubyumvise neza. Tugiye gusenga Imana kandi tujye kwisenga twishime ko yaduhaye kwizera kwadusingiriza ibirenze ibyo twatekerezaga. Kuko igicu cyari kimuditse ku bwonko bwacu cyamaze kweyiruka umucyo mw'ijuru warashe kwizera kwacu kugiye kubyara bifatika. Ndagutangariza ko wowe wumvise aya magambo Imana yamaze kureba ikintu muri wowe ntago ushobora kugikabakaba ngo ucyumve kibyimbye ntago ushobora kugira cyo ngo ukipomba ahubwo cyamaze kugeramo iyo mbuto Imana yashizemo muri iyi minsi igiye kubyara ibifatika. Haguruka utere haleluya we. Maria wavuze ngo ibyo bishoboka bite ko inzira z'ibyo bintu uri kuvuga ntazindangwaho ahubwo nifite gahunda zindi zinyuranye n'ibyo uri mumbwira ahubwo ufite ibintu nkazi kandi byiza rye natekerezaga narimo nipangira n'ibyashari wanjye haleluya kandi nabyo byari binejeje ariko Imana iravuga ngo ndashaka gukora ibyiza biruta ibyo kandi nibyo ngibyo wagambiriye nabyo uzabibona ariko ndashaka gukora ibirenze ibyo. Usoye ngo yishe ubukwe uhita ntago yica uhite karakiza ubukwe bwa Yosefu na Maria bwarabaye karabaye haleluya aravuga ngo ya ngo cyemera ngo yabyaye Yesu wenyine nta wundi yabambe we Yesu afite bene se haleluya bene da haleluya ariko wavuzweho n'Imana ni Imana yashaka kubwira muri benshi mwavukanye wowe wavuzweho n'Imana niyo mpamvu ugiye kuruta wo muvukana wowe watumye Imana ivuga ikohereza umuhanuzi kohereza marayika unyuranye n'abo muvukana akira icyo gitangaza yewe kuba uri hano ukumvira ijwi ry'ubuhanuzi ukumva imbaraga zirimo kwizera unyuranye n'abo wasize muri karitsiye n'abo mubana mu nzu wowe Imana yavuzeho haleluya itonde urebe rero Imana ngo igukore ibirenze ibyo wapangaga ibintu nabyo izabikora ahubwo igiye gukora n'ibirenzeho. Ndagutangariza ko tucyumva aya magambo ubu mu maraso muvuge mu maraso y'abari bahumanye barimo barahumanuka imbaraga zakurwanyaga zicumva imbaraga zirimo kwizera zatangiye gusha ubwoba zatangiye guhambira mu izina rya Yesu kandi kwizera kwawe kujya kuguhesha igitangaza utigeze utekereza nawe ubwawe. Ibi by'ubwenge ayibambe haleluya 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 haleluya. Buriya wari uzi yuko n'igitigiri cy'amafaranga utigeze utunga uzi ko Imana imi kirundarunda icyo ukuzanira ndahanura nk'uko ndi kubyumva. Ninde wavutse hanyuma yanyuma ikazara amafaranga ninde wayavukanye uzi yanyuma badotcom ntabwo babyumva keretse ababyeyi babyaye reka nkubwire haleluya bya bindi wabonye reka mpanure rero bya bindi wabonye kandi wifuje igiye kubikora ahubwo inarenzeho kwizera kwawe kugiye kweyura umwijima umucurasi noneho umenya aho ushugurikira umenya aho udepoza utagendeye mu kigali haleluya haleluya kandi kugendana n'Imana yawe yinejeje kubwo kwizera Imana yawe inayikorera bigiye kuguhesha feva
n'abatakwakiraga bagiye kukwakira, n'abakwibagiwe bagiye kuguhamagara. Tangazo marumu yewe, haguruka, haguruka, mbikubwira uhagaze, haguruka. Satani ntabikunyanganye. Yesu nashimwe cyane, vuga uti ndabihagurukiye kuko biraremereye. Mumbwirire ku ruhande haguruka yewe, biraremereye, acira, haguruka wacye. Hari ibintu, hari ibintu. Yewe, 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 kwizera kwamaze kwinjira we. Kandi ntabwo ushobora kugira cyangwa ubyiyumvemo, ahubwo ibitendo bigiye kubaho nyuma y'iki gihe nicyo bigiye kukwereka yuko burya rya jambo ryarakoze sinabimenya. Haleluya. Usomye ngira ijambo marayika akimara kubibwira Mariya. Haleluya. Ni ukuri yasamye inda, ndetse n'ikimenyetso cy'uko yasamye inda mu buryo bw'Imana yavuze ngo mucuti we arabireba, aramugenzura, arabimenya, arangije aravuga ati ya namwibeshyeho. Ubwibyo ntago cyakora yabaye inshuti yanjye, nta n'ikibice nzi uretse irishano rimugwiririye. Haleluya. Ngiye kumubenga rwihishwa, nta n'uwo nzabibwira. Ngo muri iryo joro, muvuge ngo muri iryo joro marayika wagendereye Mariya araza aravuga ati yewe Yosefu we, ntiwiteshe umugisha. Umugisha wawe ni hariya nshuti, iriya ndafite ntabwo yakoze ibyaha. Haleluya. Ninda ituka ku Mana. Ubenga umugore wawe ngo ariko yari yabitekereje rwihishwa. Reka nkubwire n'abantu badutekerezaho bwihishwa batavuga, Imana igiye kubemeza. Nari mvuze ngo n'abaturebaga bakagira ngo igiye kubemeza, igiye kubemeza, nibivugira mu mitima yabo, igiye kubemeza mu buryo ngo amina cyane. Kwizera kwawe waciriye wumvise kugiye gukora ibitendo biteye ubwoba. Uzi ko ushobora kuryama urwaye ukabyuka wakize, uremera ko none habigiye kose? Kuko dusenga Imana ishobora byose. Imana ishimwe. Hari umukozi w'Imana, muri abakozi b'Imana dukorana umurimo, yagiye kwa muganga Dr. umwe w'umujenikologe, nshaka kumuvuga izina n'uburenganzira bwe, ariko ntiyawe nkitize kugira ngo wumve ko dusenga Imana ikora igakorana n'imbere aho batarabona, ibizasohoka bigasohoka ari orijinali bizima. Kandi hari ukuntu mu buryo bwa tekinoloji byaragaragaye ko rwose bidakunda. Noneho ajya kwa Dr. umwe w'umujenikologe uzwi, Korode mwese bamuze kumwe, yo mfite ikibazo, umwana ikijisho cyo hepfo ni kigufi, icyo cyo hepfo ni kirekire, ko hepfo ni amagufa ni magufi, rero ni ikibazo. Epo n'izina rya Simu mbwiye nawe njya kwa Gatsinga ndimundebera umwana ati yo igicu cy'epfo ni kigufi, amagufa ni magufi, aya azavuka rero afite nyine ubumuga, igicu cyo ari kirehe kuyori tumwe yasuye ya Faisal. Ageze Faisal barejo ati yo ikibazo, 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 kandi rwose igihe ukigeze birabe igicu cy'epfo ni kigufi. Ni hangahe, ni hangahe? Wahanoze we yaramumpebeje, wahanoze wa Faisal yaramumpebeje, arangije sha ko batanyanga batananzi kari ko nabahaye amafaranga ya consultation, ubu se barambwira iki? Reka njye kuwiteka Imana yanjye no kwa shop. Haleluya. Adati bambwiye inkuru ari gari hano, ndimo ndavuga ibintu bye ari ako, ntago mbabwira urasenga yavuga ntimva di, erega dusenga Imana ikora.
Buriya rero mubona niri kwitira karaga kora se buriya mba ndi kwiretesha ngirete cyane. Erega dusenge Imana ivuga. Ndamusengera. Ndavuye mu izina rya Yesu. Tugufite nk'Imana irema. Niba ari uko Satani yabipanze, turabipanguye mu izina rya Yesu. Umwana azavuka ari muzima, ingingo zose ari nzima. Kandi nabo bahangana n'abanyabwenge n'imashini za zizahimbaza Imana. Ndagufinze. Haleluya. Yabyaye umwana w'umusore mwiza cyane, muvuge ngo mwiza cyane. Twagiyeyo kumusura yambaye akajinisi n'udukweto, nabarisha Satani yarakwishe nabi mwana wanjye. Muhungu mwiza cyane. Ibyaba icyo shaka kukubwira ni iki giki rero. Kwizera mfite no kwizera ufite. Tugiye kuvuguruza resulta z'abaganga. Mucececesheje amajwi yanyu nk'abatabyakiriye. Njyewe namwe tugiye kuvuguruza resulta z'abaganga bababwiye. Ngo ntibikunda, ngo byararangiye, ngo ntibigishoboka, ngo hararwaye cyane, ngo inyama zavamo, ngo tuzongeramo imisumari, ngo umva, tugiye kuvuguruza aya magambo. Imana igiye kurema nonaha. Mu izina rya Yesu. Ikindi gihe undi muntu ashaka kuvuga izina nawe. Agenda baramupi basanga bafite hepatite C. Murayizi? C irasya. Muvuge ngo C irasya. Satu kagenda amagufa akavaho bintu kagenda kamera ukuntu gashoko. Mese ni nka kanseri. Kari byo mu maraso. Abaganga bati gira vuba kandi vuba ahubwo ufata imiti nutinde urapfuye. Avuga ati nsanzwe nzi aho Imana yanjye ibirangiriza. Arakosha ubundi mwagiye muza ku Mana mutaratagaguza ibyo mutagaguza hirya hariya. Ariko ibyo bikorwa n'abizeye. Uraza turasenga. Haleluya. Haleluya. Asubirayo. Mvuge ngasubirayo. Kandi aho yasubiye ntago ari ahantu haciriritse. Yageze ahantu hahaye. Uravuga ati niba ari umuntu ufite amaraso mazima, niba ari umuntu utagira ikibazo mu buzima, ni wowe nta hepatite se ufite. Muremera yuko n'amaraso yahumanye none yahumanuka. Imbaraga zihumanura ziri aha hantu mu izina rya Yesu. Ibyo bishoboka bite ko imiti nyigeze kure? Bishoboka bite ko uyu mwaka ari uwa gatandatu nk'imiti? Mwuka Imana araje. Imbaraga zirema ikintu gishya zigeze ku buzima bwawe. Kandi kwatura kwawe uzabwira abantu Imana iteye ubwoba, Imana ikiza ikabigaragaza. Abana b'abarimbyi barimo baririmba ahangaha. Kuko Imana yambwiye ngo muri bo harimo umwana yifuza kumera nk'abandi bana, yifuza kumera nk'abandi. Ariko Satani yarabimutwaye. Si ukumera nk'abandi ngagira amafaranga cyangwa yambare neza cyangwa yambare aberwe cyangwa yisiga amavuta mufate. Ndavuga mu buzima bwe yifuza kumera nk'abandi. Ariko Satani ibyo yarabimupapuye. Itangazo ryangezeho bakiri hariya yambwiye ngo muri aya masengesho, muri ibihe byiza byo gusenga, muri ijambo ry'Imana ryo kwizera, igitangaza cyakoretse ku buzima bwe. Kandi uzashima Imana. Yemera ko mumubonye se yicecekere, azabishima Imana muzabyumva. Ariko umenye ko guhagarara hera hayo byagize umumaro, byagize umumaro. Ndashaka gusengana nawe. Uravuga ngo bishoboka bite? Hari impamvu uvuga ngo ntago bikunda kubera ko.
aho igihe kigeze cyangwa se uko bimeze cyangwa se uko byabaye. Yesu nashimwe cyane. Reka mbabwire rero uburyo dusenze Imana igakora amashimwe akagaragara. Natwe ubwacu abasenga turanezerwa tugakunda Imana cyane. Mwagiye mwumva amashimwe atambutse ahangaha, mwarayumvise, mugenda muyumva biriya bintu Imana yabikoze cyangwa ntiyabikoze? Biriya rero ibi babwira ngo rega ndi umukozi w'umuhanga. Yesu wakoze iki icyo cyawe cyananira? Nicyo ntago cyayinanira, nicyo ntago cyayinanira. Mugeze ko tujye gusenga Imana igiye gukora ibyo yavuganye natwe kuko twizeye. Haleluya. Muri iteraniro harimo umuntu amaze kugira ibibyimba bimaze kuba nka bingahe ku mubiri we, birabyara kimwe kikabyara ikindi, ikindi kikabyara ikindi, ikindi kikabyara ikindi, mbese ibwagura nk'intuza. Kandi izo mbaraga zaguteye ubwoba nubwo utabibwira abantu, ariko imbaraga zisumba byose zabibonye zitagira icyo zihishwa zibirangirije muri iteraniro mu izina rya Yesu. Munzanire ayo mazi yanjye uyiwe ndayamuha. Naze hano natambuke yihuta, aze hano. Ngwino. Ikibyimba kibyara ikindi, cyaba kitaragera ikiri kikaza. Tambuka uze wirukanka. Ngwino. Niba ari batatu mubashakire amazi atatu mubahe, muhereze ayo ngayo. Aya ndahari de. Birukanye bagende bazana amazi. Yabahe, yabahe, bahereze. Hereza uwo nguwo ategereza abandi. Ewe, uwo wayizaniye? Yego, turayasengeye. Wagira ngo waje wabyiteguye. Ewe, barayaguhaye. Harundi we rero we yasigaye yicaye. Satani ni umugome n'umwangizi. Ntabwo itinya inzobe ufite. Imana irashaka kurengera iyo nzobe kugira ngo niwisiga binafate. Mwegere hano, mwegere hano, mwegere hano. Tambuka uze. Noneho we rero ntabwo ntigikira. Ntabwo kigira ngo gikire kiveho ngo ntahazi ikindi cyakize. No, birahekeranye. Ngwino wirukanka, kiravuba. Ntabwo mvuga abangaba, undi yasigaye hariya. Kandi uranabyibushye, ntabwo unanutse nkawe. Ngwino Imana ikugire neza. Kandi Imana ivuganye namwe niyo kwizerwa no kubikorera bikoze. Imana ibagirire neza. Nurako baje aba ngaba, uyu mudamu w'inzobe nawe naze. Nawe ngwino iragushaka. Erega uyu munsi leo ni leo. Uyu munsi urashaka kwigaragaza nk'Imana ku buzima bwawe, bikamenyekana ko mu ijuru hari Imana ireba. Erega iragukunda nawe. Icyubahiro gikubita hasi, uhagura ucyuzi. Wakira igitangaza cyawe. Madam, ngwino. Kandi ngiye gusenga. Kigapfuba kikirabura hakavuka ikindi. Kigapfuba kikirabura hakavuka ikindi. Yaragushoboye. Kandi Imana irashaka kukwereka ko Imana ikiza. Yinjira mu maraso igakininga, igatunganya neza bye. Bahereza ayo mazi. Nawe naze. Erega ni wowe Imana ishaka cyane. Hari icyo ishaka no kwemeza abantu. Erega hari umuntu ishaka kwemeza. Hari umuntu Imana ishaka kwemeza. Kandi nutemera ko imwemeza, nawe ntabwo uri bwemere kuko ntakiri bukore. Ariko nubyemera irabikora imwemeza. Arimo arabyumva cyane kandi buriya we. Ngwino ma, ngwino. Mukobwa wa Yesu, ngwino.
soni zirisha uburozi ntago wazaha niko uri kuvuga ngo ntago wazaha Yesu umuntu kuri kwima ntago najya hari ntago wazaha ngwini ngwini mara ngwini iyo utaba inzobe bavuze nti uruhi busa kandi giye kumwemeza muhereza ayo mazi ituye nayo muho irashaka kumwemeza yambwe ku buzima bwawe mbwira mugenzi wawe rero aleluya mbwirira mugenzi wawe ngo iki ni ikimenyetso cy'uko nawe wawe yahageze tayari kandi kwizera kuri muri iki kirere n'abarebera nabo uyu muriro urabafashe mu izina rya Yesu babahaye amazi mwami Yesu kubwaye amazi yeza humana uratunganye ubuzima buzira umuze imbaraga n'amavuta n'ubutware n'ubutware no kuvuga Yesu kwagira neza arapita na uzana ngo nakitane ben reka amazi yeza humana uratunganye kandi bazagaruka bakora twagushima baguhimbaza bavuga imbaraga n'ukomera kwawe urakoze urakaraba kubikoze mu izina rya Yesu amen nimuvuge ngo barakize kandi mugende mwinywe amazi mwisubirire yubye mambo kwisha muzahimbaza Imana Yesu nashimwe ikirere kiri ahantu cyuzuye imbaraga nyinshi kandi telecommande ifitwe n'Uwiteka Imana buri kintu cyose volume y'imbaraga zigiye gukora hano hantu zifitwe no kuko kuwiteka Imana Yesu nashimwe haguruka tugiye gusenga haguruka tugiye gusenga bwira mugenzi wawe ngo uyu mwanya akakanya ibyananiranye birabaye muvuge ngo Uwiteka arabikoze nimuvuze ngo ibyabuze birabonetse rero akimana nimirite kweri uziko muri iteraniro harimo umuntu ufite ikibazo cy'umuntu we baramujyanye ntiyamenye iyo bamujyanye ubu asa n'uwacanuye yavuye ku kiriyo azi ko yapfuye nyamara umwuka yambwiye ngo nkubwire ngo ntago yapfuye ariho uretse ko mama uretse utamudisturbinga ataza kuvangavanga ibintu hanyuma uwo mwana w'umuhungu ariho hari ikimenyetso cy'uko Imana twasenze ari umubyeyi kuba wageze aha ngaha iramukuzaniye n'abatari bazi ibye Imana ibahaye kubimenya kandi ahindutse umwere umva uwo muntu naza turi turo ry'ishimwe hano mwese mureba kandi azahagararana nawe aha ngaha ntambuka uzi turi turo ry'ishimwe niba utanarifite ngwino ngwino ngukore ku ruhanga Imana iguhe ishimwe ry'iki kintu umva yagiye ku kiriyo akivaho uyu mwana w'umuhungu ngwino tebuka wiruka ubona ko ari igitsina gore niba ari mushiki we niba ari nyina niba ari iki ariko bamutwara yarabimenye tambuka ma ufite ituro ntaryo ufite mama ntaryo ufite nimuvuge ngo haraje muvuge ngo araje ayiwe erega dusenga Imana ikora shahu yo yavuye ku kiriyo ariko sha araje kandi uzaza uhagarare nawe hano kandi uzaturi turo ry'ishimwe kandi ugende uritegure icyo cyo kirihuse mu izina rya Yesu amen yitwa Imana rega itugirira neza ibyo bishoboka bite ko amaze igihe kinini cyane busa cyariho ariho kandi haya abantu kuvuga ngo natahe ni nta kibazo rega Imana niyo irasa umucyo mu bitekerezo by'abantu hari umwijima kavaho umwijima kaza umucyo ibintu bikagaragara neza muvuge ngo amen ngirira mugenzi wawe rero mfasha kumuhanurira mumbwire ngo bya bindi byose ntago kwizera kwacu kujya kuduhesha kimwe mumbwire ngo bya bindi byose uko wabyifuzaga niko bigiye kuba ariko icyiseho
ije gukora nibyo utatekerezaga. Haleluya, haleluya! Kandi kikoze utatekerezaga nicyo kizavuga cyane kuruta icyo watekerezaga wowe. Komera Imana amashyi mubyumvise neza. Ntayandi mazi ari hano, andi mazi batashe, mujye mushyira amazi hano. Ntayandi mazi, nta muntu ufite amazi atanyweho, nzanira andi shaka. Wa mwana w'umukobwa naze hano, naze ngwino nguhe amazi, ngwino nguhe abaririmbyi, naze naze ngwino, ngwino mama, ngwino. Namwe se ego ko sha cyangwa ukuri mugiye kuririmba neza noneho ngo guha yandi nawe. Ntacyo nzaba arankunda aranyitayeho. Sikavuga mu kirundi none. Ntacyo nzoba arankunda aranyitayeho. Ndakabatuye. Ntacyo nzoba nta kanseri arankunda aranyitayeho. Ntacyo nzoba arankunda aranyitayeho. Thomas anakotini menigire devo santini menigire yitwa Imana mu izina rya Yesu. Mugendane ubuzima buzira umuze, muzashima Imana. Muvuge ngo bazashima Imana yabirangije. Ni ukubona ikimenyetso tu mambo kwisha. Tugiye gusenga Imana. Haleluya, haleluya. Ongera umuhanuro umubwire ngo uretse bya bindi watekerezaga ikoze n'ibindi. Muze uri inyuma honorable, uzaha Imana inka kuko igukijije guhaye ubuzima bwiza. Muze egera hano, ngwino hano. Komera. Ufate ku gituza gutya, ufate ku mutwe, ufate mayunguyungu. Ufata ku maguru, fata ku mugongo. Aho hose Imana irahagukijije. Ikimenyetso cy'uko igukijije ni uko igukijije. Kandi uyu musaza azaza gushima Imana. Uburibwe, imisonga, ibintu n'ibindi bidasobanuka birarangiye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Haguruka umwami araguhagurukije kandi uzashima Imana. Imana iguhaye kuzayiha inka kubera ko yihaye ubuzima kera yamaze buze. Uyanywe mbega ubu ugiye kuba nk'umusore mushya. Imana ishime igendere. Tom Pesna Andre Geneva. Haleluya. Erega dusenga Imana ikora. Erega dusenga Imana ivuga.
ntago uzakiruka ngo kize nko kumva giba gishaka kuza nta no uzagicisha hepfo ngo uvuge ngo kirasohotse itangazo ngwino no umuntu ugira ikintu kiba muri we kirazamuka ntigisohoke ntakiruke hepfo wajya ngo nikihazi wena ngo aba yajya kuri toilet iteka ryose kimuha gakizamuka uyu mwana w'abakobwa nazi imana mukizi irishyano ngwino ngwino hano kandi ntabwo imana izatuma uhaga ngo uhage kinyura hano gicana za corde vocale ngwino ma ngwino hano ngwino hano ngwino yego imana ni nkuru dossier ne crée le vin drone muyazana ayo mazi rega umwana yamurangiye kumutunganyiriza byose no fenese ke dry ni fine tie ah dakire mene try ni glory urakoze urakaramu wite ku mwamenyere ibihe eregura imana igirira neza abayikunda nabayikorera kandi kuva uyu munsi uyu mwana umukore igitangaza amahanga yose zavuga ngo nokuri mwijuru hari imana igira neza urakoze urakarama mu izina rya Yesu amen akire akire aratuziwe azina mazina yacu aratuziwe azina ibibazo byose namwe se murahaga gashaka ari na cyane tugripe turimo Yesu nashimwe cyane wogiye gutwita ugiye kubyara wowe warubirindiriye ariko igihe ni iki genda utwite umwana w'umuhungu kandi uyu mwana azakubera umwana w'ibyishimo mu izina rya Yesu nuko umwuka w'Imana ambwiye kandi amen n'emotion nta kibazo kindi afite n'emotion zatekere bone trying to be asante Yesu topina karahi done van science zaniketa mandu trying van igari ryazanaga ba diamond iwawe rikoze impanuka kandi iryo gari nta kureparwa kandi rizarisimbura niko uwiteka avuze kuko iyo mpanuka ni impanuka ntagatifu ikubiswe n'inkuba y'umwuka wera igari ryazanaga umuzimi wawe rikoze impanuka kandi uwiteka abigeze mu ruhare mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Imana bakora icyo mwifuzaga mva mwizere Imana ikoze icyo mwifuzaga mwabyumvise kuko ntabwo uzaseba wowe ntabwo uzaseba turi kukandeba ntabwo uzaseba Imana yavuze ngo ntabwo uzaseba ntabwo uzaseba niko Uwiteka avuze ntabwo uzaseba iracyavuga ngo ntabwo uzaseba niko Imana ivuze izina rya Yesu mujyane ibitangaza byanyu mwigendere haleluya haleluya ibyo bishoboka bite ko mfite impamvu zivuga yuko bidakunda ariko Uwiteka aravuze ngo umwuka w'Imana uje n'imbaraga z'Imana ziwuherekeje zigiye gukora ikintu kizatuma bamenye yuko wahuye n'Imana ikora wahuye n'Imana ivuga wasenze Imana igihe ikora kandi kagikomeza mu izina rya Yesu haruka dushima Imana ndumva byaba birebire emaze ngiye kuyahereza abantu bashaka kubyara muri uyu mwaka uje nutinde baragutanga tebugarata tebuka urukwanga mu izina rya Yesu amaze ndayasengeye kira vuba yego simwese mwatinze ngaho ubwo nyine uranza akuntu uhagarara nyine ukabanza ukiyumvira nimugende namwe imana ibibakorere mu izina rya Yesu aha murabona uyu muntu uzanye umwenda zana uyu mwambaro abantu bafite imyambaro y'abantu bizereye murahari nimuze hano nimuyizane
yamuyizaniye imyambaro nasengiye karuvati umuntu arwaye utanakishagama ese murabyumva mani mukeza kuruka maraso sha ari karuvata nkoresheje gusa zana umwambaro we kandi igitangaza kirabaye barimo baza nari mfite igiterana hano mu Bugesera muri paruwasi ya Gashora ahantu bita itabarare haza umugabo afite umugore w'amazi amezi atandatu atabyuka ageze mu iteraniro ndavuga ngo umuntu wazanye umwambaro w'umurwayi we nawe uzanye ngusengere asanga ntawe yazanye arongera nyonga igare ajya kuzana umwenda w'umudamu akihagera nawe ndawusengera awusubiza yako kanya haleluya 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 aragenda ku munsi wa kabiri yaje gushima Imana umugore we yahagurutse yaramaze amezi atandatu bahindura bahindukiza rero umva reka mbabwire nibishaka biba bimaze imyaka ingahe nibishaka biba byarageze hehe nimuvuge ngamina cyane abafirima mu filimi ibi bintu ko bigiye gukoresha mu gitondo n'imyenda y'abanyamerika bazayizane nabo mu Budage bazaze mwizina niyirangamuntu niyirangamuntu nayo kintu ki maze mugende nimugerayo umwenda mubakozeho cyangwa mubawambare Yesu nashimwe cyane Yesu nashimwe mwizina cya Yesu nabona harimo nabagobwa ururimi batakibasha kuvuga intananya y'ururimi igiye kugobotoka vuge do pena grails ah da yine kreva manse tsine zene vaya zahekana mama heke ntabwo yumvise nicyo mubwiye uzahekana mama heke giye kubyara impanga kuiteka aguhekesheje ariko Imana irahateye ubwo muzamure dusenge mana data turagushimye urakoze urakarama ngaba barwaye ngaba baryamye ngaba bicaye ngaba basunikwa ngaba baterurwa ariko mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uyu mwambaro turawusabye turawusengeye ugendemo imbaraga zibasha gukiza zibasha guhagurutsa umurwayi ku gisasiro mu izina rya Yesu zikiza kanseri zikiza virusi ikomeye zikiza zikura ku cyavu zikura mu rupfu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka menyekana n'aya mazi bacyanywa aho manure yeze atunganye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka menyekane kuri Imana igize neza kandi kuva none aho urabikoze urabishikije kuko ubikoze natwe turagushimiye tugukomeye amashyi z'ukuri ubwatsi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nimuvuge ngo amena mugende mubambike mugende mubakozeho mu izina rya Yesu imbaraga zigiye muri uyu mwambaro zikoze ibintu bikomeye mu izina rya ayo mazi ugende uyamuhe ntasengeye tayari komera Imana amashyi muhaguruke twakire rero nibyo tutatekerezaga yakoze bya bindi giye gukora nibyo tutatekerezaga kandi inzira zayo zihenze zacu haguruka nshuti yanjye haguruka dushime Imana bite se bambe amazi yo amazi na yane ayawe uyu papa ni mushakira amazi igihe umaze kuri uwo musozi kirahagije umwami aravuze ngo ugiye gucyameka kandi uzagira ikizigira cy'abahungu umwami aravuze ngo aragumanuye kandi urahumanutse rwose ah topeneva mango treneva zeri treneva ni god asantre kine mandro na gore treneva ya amazi y'uyu muntu ari hedisiwe uyu abandi bizere uyu mugabo wunguri imbere yawe ubonye hariya gushaka nzanira imana ishi nzanira icupa rimwe ihereza uyu mupapa uzi ikimenyetso cy'uko imana ikugiriye neza papa hari wakuzanye agira ngo ni ibintu byoroshye
ikintu cy'ambere nuko giye kugira appetit yo kurya ugahumurirwa n'ibiryo wumva inzoka yawe ishaka icyo ricyo gitangaza cy'ambere imana cyo hago byabaga ku buzima bwe oh dine cup dozerva toke my great mind none zizene vekine after wasanta kicya manda try divine ugiye guhumurirwa ugiye kuryoherwa ugiye kugira appetit nashimwe cyane Yesu nashimwe Yesu nashimwe urashaka kubita kabagirira te ushaka gukira urashaka gukira mugende witeka arabakijije mwizina cyayesu mwe kuri ayo mazi abayafite abatayafite mugende kwiza kwizera kwa guhesha igitangaza mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwisubirire mwisubirire bwige byaragiye bamba kwisha erega imana yacu singombwa ngo twikebagure ni nyagahunda yego yayo ni yego muhereza amazi fata amazi izina rya Yesu izina rya Yesu muze imana iguhumurije cyane imana ikugirire neza kandi kuza kwawe kwabaye kumumara amaso y'imana uzagurusha imana iguhumurije cyane Imana hindura Imana igira icyo ikora Imana ihumanura Imana ihumura izina rya Yesu izina rya Yesu osa kontani mora greva in greye dosike atrema in greye va mukoma jugi imana ngo nugira kwizera uko wabonye biza niko uzasanga byagiye kandi muganga yaraguhebeje ariko imana iramuguhaye uzabyuka ubone igitangaza cy'imana wabyumvise umwami ari gukoreye mu izina rya Yesu byuka uze gushima imana ngamena kandi mwana amaso yose si mazima ariko imana imuhaye amaso mazima mu izina rya Yesu kandi uko byaje atabizi ni nako bizagenda atabizi nabonye umukobwa yaje batero yahanga hatabasha ntiyigenza ntiyigenzara Mwabibonye mwana yanjye wewe uhagiye gukora kwizera ngiye gusengera mwebwe n'abandi bose basigaye hariya haleluya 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 muri mwego bateye umugongo ninde muri mwego bateye umugongo ninde umwami aravuze ndabyumva cyane umwami aravuze ngo uwaguteye umugongo ni uguhindukira kandi wakwihugije ni ukugarukiye wacyumvise hari igitangaza cyawe muvuge ngo witekura koze kubikoze mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu uso wakubwira ngo ndavuga nyine mbwira umwe muri mwe wakubwira ngo ayo wari ugiye kujyana hanze burebe ko hari cyavamo imana igikoze wayazana wayaturira imana nibikora koko igiye kubikora uko wabitekereje ari gumo kujyana hariya uzayazane mu nzu y'imana iri ni ituro ry'ishimwe nimwigendere sinshaka rwose kuvuga ngo nimwigendere ubwi warabyumvise kandi neza karaga permi siyawe urashaka imodoka ashaka ni modoka rukuru kw'Imana iyimuhe rwose nubundi iyo nzobikuye n'izuba byayigora rwose Imana iguhe imodoka mu izina rya Yesu kandi Imana igutera ishyaka ryo gushaka icyo yateguye kuguha iri hafi aho ngaho utangire wumve guhinda kwayo mu izina rya Yesu mujyane igitangaza cy'Imana kiraya amazi
ngo imana ntibizi akiri gitangaza mu gihe tujye gushima imana amasaha yagiye nyaboneka mu bantu mu ndabizi iyi imana ihari buri muntu wese abayumva ashaka guhumurirwa haleluya iyo yaje ndahumurirwa ahumura neza rambura moko dushima imana ariko kwizera mwahawe imana yabahaye ndetse nk'impano imana yatanze impano nki kwizera nk'impano kugiye kubakorera kandi muzagaruka gushima imana yesu ashimwe cyane gira mugeze kuzagara cyo gushima rambura moko dushima imana mana data turagushimye turakunezerewe cyane tugushima iburu n'imbabazi tugirira tugushimiye kucijije tugushimiye kutabaye tugushimiye kuremye ibintu bisha urakoze kuwe gisuzuguriro urakoze kurangije ibyarangije ubugingo n'ingingo n'amagara ariko ukabirangiza ahubwo ubugingo kwa buzima kuva umunsi wa none biramenyekanye kuri Imana iciza ukabigaragaza ubwo kwizera hakwinjye hakwizera kandi gukoze bifatika amahanga yose azabyumva azavanga ngo kuri Uwiteka niwe mana karama twe bazacura injereri urakoze urakarama ugize neza turagushimiye ubuntu n'imbabazi no kugirirwa neza nibikomeza kuba ku bwoko bwawe tugukomeye amashi tugukurira ubwatsi mwizina rya umwami wacu amen mugira amahoro ya Kristo Yesu nimwakira igitangaza cyanyu mwakira igitangaza cyanyu mwakira ibitangaza byanyu muri iri teraniro hari umuntu Imana yakijije amaraso avanze nibindi bintu namashyira ntabwo yigeze ashima Imana nashyira ikiganza hejuru gutya kuki utashima Imana mwana w'umuntu shyira ikiganza hejuru Imana ikubabarire kandi urashaka igukorera ibindi nicyo utaragishima shyira ikiganza hejuru shyira ikiganza hejuru urashaka ibindi hejuru y'ibyo shyira ikiganza hejuru yaramucishije shyira ikiganza hejuru cyo kimese cyakimuriho amara savanze n'amashyira kabivuge gutyo kugira ngo wabyumvereze karga ntarashima imana ari hehe kiri kiganza hejuru ari muri iteraniro ariko rikambwira abana b'abantu babaye bati urashaka ikindi n'icyo utaragishima kureri yaragucijije kubora kandi igitsina gore umvaga se kubivuga biteye isoni gute isoni kubivuga gute se kiri kiganza hejuru kiganza hejuru nkubabarire Imana ikubabarire muri nge uvuga uti Imana imbabarire kuba ntarashimye Imana yehe ikore n'ibindi ariko Satani ni umurozi Satani ni umugome kandi arimo arakwahagiza arimo arakwahagiza mwana w'umuntu we suko udafite ubwenge urabufite ari gukiza ishyano nk'iryo kongera ukaja kugerekaho ibindi utashobora kwishima ngo uhimbaze wabuze ituro shima imana imana izari guha ariko kuki ugira umutima nkene nubwo ufite ntiwagiza nahanga kandi satani n'aba daimon kandi uracyahagira satani acyakwahagiza imana igufashe ariko ugende usenga imana iguhimbaraga uzaza ushima imana hano kugira ngo higure n'uwo muhego ufite mwami yangiriye neza mwami nyiribihe abahire kandi abaho umugisha izina rya Yesu kandi nudashima Imana uzasubira iwanyu cyangugu waba windiri y'abarozi n'abagome n'abangizi uganga imana imbabarire uganga imana imbabarire kandi cyane saba n'abari abantu b'imana imbabazi kuko baba babaje Chuti, reka nkubwire mukobwa. Urumva Imana iragukunda cyane. Ari ukwiye kwifata utyo. Ni iki cyakubuza guhimbaza umwami wawe? Iki takoze ni iki? Iracyakora n'ibindi kandi Satani ahubwo arimo arakwahageza akugubita iburyo n'ibumoso. Ariko imbaraga zikurwanira zari ziri hafi yawe. Gira umutima wagutse, usingira kandi watura ugashima ishimwe. Mukobwa. Mujye ngimana imubabarire. Kandi gukorera n'ikindi ukeze umubabaro n'umuruho
akira igitangazo cyawe mu izina rya Yesu. Kandi genda mahoro kuko Uwiteka ni umunyembabazi n'umunyempuwe. Uwiteka akore ku ruhanga rwawe ugire feva. Mu izina rya Yesu. Igendere. Imana yacu se, uhabarigane se baba mama. Noze nawe ntago asimbe. Kandi warakize. Yego. None se kuki utashimye? Bana ugende Imana ikubabarire. Kandi uzashimye Imana, sibyo? Ngukorere n'ibindi. Kandi kurinde, sibyo? Kurinde. Ubona hari ikiganza kigukora kora kibi. Kurinde icyo kiganza. Mwabyumvise? Igendera amahoro. Mama bisho. So uriye gahunda? Cyangwa dusenge dutahe. Ako mwazarishye tugakora amaterano no kuraramo ubundi tu. Yesu ashimwe cyane. Twa kuzakingaho ubundi tugahamagara ijuru rikaza rikoza inda hasi. Akaruta kandi kakagira gute? Imana ishimwe. Ndashaka gusengera umuntu uri hariya. Agenda ihene muri we ihebeba. Ntago yumvwa n'undi muntu ari we wese ni wiyumva. Yumva muri we ikintu gihebeba nk'ihene. Ikiganza hejuru. Aho ngaho. Muri we yumva ikintu gihebeba nk'ihene. Ni igitsina gabo. Apana ntago ari igitsina gabo, ni igitsina gabo. Kiri ikiganza hejuru. Yumva ikintu kimeze kiba muri we. Ako yumva ijwi ry'ihene ihebeba. Ntabwo wibye ihene ngo iyo hene wenda niyihebeba muri wowe. Uwo mwuka mubi uturuka iyo. Ubundi kigahuma, ubundi kigahebe, ubundi kigahuma. Shyira ikiganza hejuru. Umuntu ni umuhungu. Umuhungu uri aho ngaho. Yewe. None wazahebeba sha. Ariko imbaraga z'umwijima zihagarare mu izina. Ariko ngwino hano ngukoreho. Ngwino. Ni umuhungu urara aho ngaho. Urabona izo nkingi? Izo nkingi aho. Ni imbere yaho gatoya. Ngwino. Bose akita avuze hariya. Ikavugaho. Uzi ikintu kimubaho? Uzi ukuntu ihene ipfuna? Ngo pfff. Iyo byamubayeho urumva apfuna atyo. Icyo ni ikimenyetso cy'uko ari wowe none utazi kugira ngo n'undi muntu umwuka Imana akomfunze. Urapfuna ugapfuna kubera nta n'impamvu, nta na gripe urwaye. Ngwino rimwe kabiri ngwino imbaraga gatatu na ukomeze wipfunire nta kundi. Kandi uwo mwuka mubi ni umwuka mubi w'ibitambo batambaga iwanyu mu muryango w'amahene. Imitwe y'ihene bashingaga ahantu bakayishyira ahantu ukuntu. Uwo ni umwuka mubi w'umuryango. Umuvugira kuva uyu munsi kandi iyo hene iracecetse. Uwo mwuka mubi uracitse mu izina rya Yesu. Konekisiyo yaguhuzaga n'icyo gicaniro ndayikase mu izina rya Yesu. Kandi ikimenyetso nshuti yanjye, kuva uyu munsi mu nda yawe habaye hazima. Nzanira amazi yasiga sha. Nzanira amazi. Arahari angaje. Imana ishimwe. Ukubita yino yari yasigaye karakawe iyo utazi urubihombeyemo. Akira birarangiye. Muvuge ngo birarangiye. Kandi ugiye kubona n'imikorere wowe. Uwo mwuka warakuzingazinze ukubuza imikorere nta bwihindiro. Ariko feva y'Imana ikujeho kuko umwuka mubi imbaraga mbi. Uwiteka arazirangije. Igendera amahoro kandi Uwiteka aguhaye ubuzima mu izina rya Yesu. Komera Imana abashyi mu izina rya Yesu. Muhaguruke dusenge Imana dutahe. Ariko igitumye dutaha. Dutashe dufite ishimwe. Dutashe tuvuga ngo Uwiteka yabikoze. Kandi tuzagaruka kuyihimbaza.
harabazavuga ngo nzabivuga ngo ki uzaza ubivuga uko bivuze imana izabona ko wabivuze haleluya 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 rambura moko mana data turagushimye mana data turaguhimbaje urakoze rokara makuru umukozi w'umuhanga kandi ugira neza bugacya bukira ugiriye neza abahungu n'abakobwa bawe aba yabandi kwizera bumvise bakiriye wabahaye nk'impano yabahesha igitangaza ikoze ku buzima bwabo kandi bazitera hejuru bahimbaza imana bavuge kugira neza kwawe data urakoze urakarama izina ryawe shigwe hejuru tugushimiye ku bwa byose wakoze tugushimiye ku bwa byose twatekerezaga n'ibindi byose wibwiye kuri twe ukaba bidukoreye nk'imana kandi turemeye amateka mashi natwe turaguhimbaje tugukomeye amashi tugukurira ubwatsi mu izina rya Yesu Kristo w'Umunazareti amen amahoro y'imana gukorerwa ibitangaza kugirwa neza n'imbabazi ndetse no kuzurizwa amashimwe yuzuye aseseka yatsindagiye bibana ku iteka ryose mu izina rya Yesu mwifurizanye umugisha w'imana mubwira uti heri wawe izazi wanjye nyuma izaza byikubye gatanu imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu amen.